Hari comment imaze iminsi igihe mbona, nawe ndabizi ko uyizi, ivuga ngo umugabo wa Vestina simukunda, uriya muvandimwe arahanura, biba bimeze bite? None amakuru mfashe mutarampaye nemeza neza ko ariyo ngo Vestine umugabo we ntabwo amukunda. Ibi bintu koko turabigenza gute? Gusa ntabwo mbizi neza ko ari byo, niko mutarambwiye. Arambwira ati hari umuvandimwe umaze iminsi kuri TikTok yandika ngo umugabo wa Vestina simukunda, ngo njye sinkunda umugabo wa Vestina. None Vestina ngo yashishimuye igitabo gifite imyandiko 800, avuga ngo ibi bintu, ngo agahinda ngo nagiriye mu rugo, ngo ibiki. Gusa ntabwo mbizi neza niba ari byo, gusa uko biri kose nibyo. Ikintu nzi neza motari yambwiye nuko yambwiye ko muri Tiger Style ari ahantu honyine ushobora kurangurira imyenda yose wifuza. Tiger Style afite ubushobozi bwo kwambika intara enye n'umujyi wa Kigali birimo, intara enye n'umujyi wa Kigali birimo. Reba uburyo nsigaye meze. Imyenda nta nubwo ihenze, utanagira ngo kurangura kwayo birahenze, ntabwo bihenze. Nanjye kano kanya sinkunda umugabo wa Vestine. Iyo noneho ntago ari inkuru, ahubwo ni ishyano ricitse umurizo. Vestina iminsi 136 ari kubana n'umugabo we, ubu yatse divorce byemeranywe n'amategeko. Tukibaza umwana wari urangije ishuri bagahita bamushakira umugabo ataramenya imihanda, amanza amenyane n'amaniga yo ku mihanda, amanza abereke ukuntu imihanda ijya igenda, mugahita mumushakira umugabo. Ibintu twe twarabivuze. None iyi nkuru noneho turayihera hehe? Nongere nihanangirize abantu muri kumbwira ngo nzashake umugore. Ibiri kuba ku bandi ndi kugenda mbibona gake gake. Ibintu by'abagore rwose mubinkuremo, kuko ibiri kuba ku bandi ntibisanzwe. Ninde wamushutse? Turabyegeka kuri nde? Mwokagira Imana mwe. Ko wambaye, wavutse wambaye. Kababeho. Njye nawe umva, nta mishiya na depression mfite. Ako kantu, icyo kibazo kirakomeye doroga. Umuntu afite ubwoba ngo mana, ku cyumweru nzagenda nambaye iki? Ku cyumweru cyashize wagiye wambaye gute? Byagenze gute kugira ngo Ugasanga wambare? Uhora upostinga amaganya kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu. Ngo ndarya Status iki? yawe ni iy'amaganya ya Yeremiya, uhora mu maganya ya Yeremiya. Ngo Jya muri Zaburi uvuge ati abiringiye Uwiteka. Amen. Haleluya. Komeza dore. Ukavuga ngo ndarya iki? Umaze imyaka 25 urya, nturarwara bwake, nturarwara nturarwara malariya, Kwashiorkor, ngo nturarwara ikintu na kimwe cyatumye utarya, ariko ukwibaza ngo kuri Noheli tuzarya iki? Yashize mwariye gute? Wabigizemo izihe mbaraga kugira ngo murye? Ariko sinablaminga uwo muntu, bisaba nanone Hari Tewo yarabiririmbye ngo Imana yambike uburabyo. Yego sha. Indirimbo Ndikije ntayizi. Iyi ndakoze. Nkamenya yuko ibyanjye byose ubitegekesha ubugwa neza n'ubwenge burutaho. Ko wambaye, wavutse wambaye. Kababeho. Service. Njye nawe umva, nta mishiya na depression mfite. Ako kantu, icyo kibazo kirakomeye doroga. Umuntu afite ubwoba ngo mana, ku cyumweru nzagenda nambaye iki? Ku cyumweru cyashize wagiye wambaye gute? Byagenze gute kugira ngo Ugasanga wambare? Uhora upostinga amaganya kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu. Ngo ndarya Status iki? yawe ni iy'amaganya ya Yeremiya, uhora mu maganya ya Yeremiya. Ngo Jya muri Zaburi uvuge ati abiringiye Uwiteka. Amen. Haleluya. Komeza dore. Ukavuga ngo ndarya iki? Umaze imyaka 25 urya, nturarwara bwake, nturarwara nturarwara malariya, Kwashiorkor, ngo nturarwara ikintu na kimwe cyatumye utarya, ariko ukwibaza ngo kuri Noheli tuzarya iki? Yashize mwariye gute? Wabigizemo izihe mbaraga kugira ngo murye? Ariko sinablaminga uwo muntu, bisaba nanone Hari Tewo yarabiririmbye ngo Imana yambike uburabyo. Yego sha. Indirimbo Ndikije ntayizi. Iyi ndakoze. Nkamenya yuko ibyanjye byose ubitegekesha.